Tukurate nshongore, tukuvuga imyato, nyamamare rwema, imihigo wuje yaminutse imyaka, umuryango niwo mizero. Shalom! Urugo rwiza ni ijuru rito. Mu rugo rwiza abashakanye basubiramo isezerano ryo gushyingirwa. Burya abagabo n'abagore benshi basezerana baba barangaye, cyangwa se ntibaba batekereje neza ku buremere bw'isezerano bagiranye. Ariko bamaze gutuza, haba ku munsi wa anniversaire y'ubukwe bwabo, haba se igihe bafashe umwanya wo gusenga no kuganira, bakwiye kongera gupfukama bagasubiramo iryo sezerano, noneho buri wese akarivuga rihuza n'ubuzima arimo. Nabonye abashakanye benshi bajyaga basubiramo ayo masezerano, bikabaha imbaraga zo kongera gutangira bafite intego, kuko hari igihe tubigira ibikino. Gusezerana imbere y'Imana si ibikino, yewe no gusezerana imbere y'igihugu. Menya ko wiyemeje, uhora ubizirikana, kandi igihe cyose ubisubiremo kugira ngo bikubake ariko binubake urugo rwanyu, kuko umugabo n'umugore bapfukamye bari hamwe bagasoma iryo sezerano ntibashobora guhemukirana. Nyagasani akube hafi kandi umugisha we uguhoreho. Urakabaho.